umugabo ibyo bintu ntabwo biba ku bagabo umugabo atera n'abagore ariko yatera ponyo akashobora kuba yaremye porono agatera ponyo ariko abagabo ngo batera ponyo ayitera ari gutekereza umwe waswe yamuhaye neza kurenza umugore cyangwa uwo mugore akaguswera ariko ameze nk'uri kwikinisha ubwo ari guswera no gutekereza wenda Debora mu mutwe we ni Debora agatekereza uburyo akimuha ngo akarangiza sa umva ntabwo hano ndi gutebya namwe ibyo ni ibintu nabwiwe biri serious ibintu biriho ego ubundi jojo narabakubwiye kubwiye ngo twe tujye dufata igihe ubundi tugende dusubira abagabo mumaza rero ngo bimeze ndabo nakimuhaye we mugabo we nka kigwaho ku buryo uzagitekereza jojo nahanda di jojo wanaroto karoto vuga ati jojo ibaze mu mugabo wanjye agiye kurota ngo mbari kurota ngo depo depo ako gahinda wazagashyirashya iyo cyangwa ukumva aracitswe gatagahamagaye mu izina ryo ndemukoha ariko ubwo twera namuhangi tuba neza akazajya avuga jojo mugore mwiza jojo mugore nkunda uraryoshye yewe yego mugabo mwiza jya kuryoheye Ngiye kurangiza nawe ugiye kurangiza ugeze he sheri harabona imati ngahe sheri ndi hafi turangiriza rimwe bebe nangaza umugabo wanjye zingira mu gituba cyanjye ndani hano aha muri nyababyeyi zinjiramo nanjye narangije ubundi icyo mukorera ntabwo ndamuhobera n'ikibizu cyinshi shebe asante ndaramushimira nimba turabajya muri dushe dutatu tujyayo nimba turahita turyaho aryama ndi kumukorera massage shera akazi nkore kabisa shere wanjye ukanamushimira mukorera massage murumva akanaruhuka neza nkavuga mugabo wanjye ni wowe ni wowe ariko none kubera iki se mudahabagabo bari keya cyangwa mwabagabo mwe murumva ko ibintu twagiye hose turiyo mu bagabo no mu bagore hose turiyo ariko turahabaye kugira ngo mumenye ukuntu ibyo bibazo bya tega munasinzira neza mwakoze ibintu wakoze agaturo nishimanye uzi iyo waruseka ariko uzi umugabo umwe igituba ajya mu kazi agashihura abakozi none he afite abakoresha abakozi cyagenda babigorerwaho uzi umugore w'imwe mba none abameze nk'inshinzi apfa kuba umuzanye none niba ari wawundi wirirwa mu rugo rero ari kumwe n'abaturanyi urabona abaturanyi baterana utuntu koresho akagira urwayo yavuze imboro aramutuka wa mushiha wose yavanye mpuguriri ni wa kandi shadi sare jabana n'umutima mama afite ariko n'uwo muturage ntacyo barasha kuba ikibazo ikibazo no kwavuza imboro umuntu tarabore uzumuntu tarabore neza Tumushimo mama mutasuka neza ngo bamunyaza mama wararibwana no mugongo n'icyo n'icyo yakwikoresha uzi binamuviramo kwangirika bretse mubwiye gatoya muzareba uburibwe bwo kutasuka neza ukuntu uburibwe babumeza nka kumwe nkari ziri kujya wabuze ukuntu nyara cyabuze ahantu nyara wakubwa noneho umugabo azaguswe nturangize umugore asigara aribwa mu nda habyuzi n'umugo siwakibasha kumesa iyo myenda nimba umugore ushoboke bite se waramaze kuba ikimuga ibaze ariko kuki muri kugira abagore banyu bimuga nimba umugore n'akazi afite akaba yirirwa akora izo nshingano kurindire ngo umuswere kuki utamuhuwe umuti n'umuti nyamuneka kuki atamuswere ikindi mwabagabo mbiyane se iryo ponyo riyizo porono namwe bagore muhamagara ngo nibisabuye urumva ikintu mbabwiye ni kimwe muranyumva mwabagabo ni kimwe
n'uguha umugore wawe imboro neza. Nimba ntawamuzanye kumwicisha imiruho n'agahinda ko kubora imboro. Uzi ko ingo ziri hanze aha nyinshi zisenyuka kubera ko umugabo yimye umugore imboro, umugabo yagiye ngo umugore yamwimye igituba, n'izo manza ziri hanze aha ngo zasenyuka. Izindi manza zihari. Ibintu se bigomba guhinduka gute? Nibicare bo ubwabo avuga ati se ndi mugore ki? Ese ubundi umugabo wanjye acika ati uriya mugore yagiyeho nicandusha niki koko cyo kigeho urebe icyo akurusha ndera niyo mpamvu urumva tugomba mwabagore ubundi tuzabigenze tuzafata umwanya wacu se natwe dushinga kampani nini tukuburyo tuzadutega n'indege tukaza kubaho mu bihugu kubasura mu ngo zabo kubasura mu ngo zabo nibyo mushaka zumira ariko ja wa tuzabikora tujye dufata akarere kamwe mu ntanage mu rugo rumwe natwe tujye mu rundi ajye kuganiza abagabo bagenzi be natwe tujye kuganiza abagore uko biranze biranze pe hari ukuntu ngiye mihura ku mutima we yamwumva agahinda n'iki uzajya mubona nawe uhura n'umugabo ari kukurijira ati tumugore ugaca ugasanga umumama ni mwiza arirwa avunikira urugo ati umugabo ikibyo ngibyo kandi ibintu byose we birahari yewe umugabo uri mu Bugesera navuze izina ryiwe aragira ati Jojo ngo njyewe maze imyaka 8 nta kazi ngira ngo umugore wanjye ni ukora dufite abana batanu nirirwa mu rugo nkoze ibyombo atekera abana nta mukozi tugira abana bakajya ku ishuri umugore wanjye agataha ntabwo icyo mbabwira ari ikibazo gusa arambwira ati ikintu ntajya mbura niriwe muri ibyo umugore wanjye Jojo ndamuswera namuswera nanjye ahita mfata nk'agahinja ibaze kuba nta kazi mfite n'imyaka nagize ariko narize mfite amashuri ariko umugore baracyakundana muri ubwo bukene barakundana ariko bakundana kwakunda muswera avuga ati umugabo mwiza niwe akabura yicarire hariya akazi kawe akazi ndagusuhuje ya mugabo iki cyakora ndahita nyigusharinga vuba vuba kino kiganiro ayiwe shampite umuntu ngo nanjye kuvuga nyine ibyo babanga ariko sinabavuga mu izina ariko ndakimusharinga nyine yumveho ko nabivuzeho ariko inshingano zubahiriza arazubahiriza kabisa ati ngiye umugore wanjye ikintu cya mbere mukorera kira akarimi umugore wanjye nirirwa mu rugo sinjya amavu nkora amasuku ariko iyo atashye yibuka ati iyo nta murata w'umugore mboroza abana nta mushiha nta ki nta gushwana imyaka 8 ibaze uri umugabo udafite akazi umugore utari watandukana umugore abana batanu bariga bararya barambara baranywa sinzi ibintu muba muri kwigira ngo mugu urukundo ubundi ntabwo rugurwa amafaranga amafaranga rero wa